The Wayne Michel Kajire niyo mana ye yavutse tariki 27 Nzeri 1982 yamenyekanye nka Lil Wayne. Ni umunyamerika w'umuraperi, umwanditsi w'indirimbo, umucuruzi n'umukinnyi wa filime. Uyu munsi twabateguriye amateka ya Lil Wayne. Impano ya Lil Wayne yavumbuwe 1996. Icyo gihe yari afite imyaka 13. Ni nabwo yavumbuwe na Batman ahita ashyirwa mu nzu itunganya umuziki Cashman Records. Yaje no kwihuza n'agatsindwa kitwaga Hot Boy cyangwa se Soft Hip Hop kabarizwaga muri Cashman. Yari afite umuhanzi nka Lil Wayne, Juvenile ndetse na Tag mu 1997. Aka gatsinda kitwaga Hot Boy Lil Wayne yari yihuje nako kasohoye album ya mbere yitwaga Get It How Life. Mu mwaka umwe itsinda rihita rifata Amerika ndetse n'isi yose, rihita rishyira hanze indi album yitwaga Gorilla Warfare mu 1999 n'indi bise Bling Bling. Lil Wayne niwe muhanzi wari ukomeye muri Cashman Records kugeza muri 2018 ubwo uyu muhanzi yasesaga amasezerano yari afite na Cashman Records. Byaje no gukurura inzangano zikomeye hagati ya Lil Wayne. Lil Wayne yashyize hanze album ye ya mbere mu 1999 ariyo The Block Is Hot, akurikizaho Light Out muri 2050 Degree. Lil Wayne yubatse izina rikomeye, atangira no gukundwa cyane nyuma yo gusohora album ye ya kane yitiriwe izina rye Dekata, yasohotse muri 2004. Ahita asohora indi ndirimbo nshya yise The Solid afatanyije na Destiny Child muri uwo mwaka wa 2004. Uyu muhanzi wari umaze kwigarurira imitima z'abatari bake yahise asohora indi album ayitirira Kata wa kabiri, yasohotse muri 2005. Yaje no gukundwa cyane ugeza nubwo yashyizwe mu marushanwa muri 2008. Dekata wa kabiri irakundwa kugeza nubwo yatwaye Grammy Award nka Best Rapper Album. Yaje gukatirwa amezi 8 nyuma yo gushinjwa icyaha cyo gucuruza intwaro, aza gufungirwa muri leta za New York. Umuzingo we wa 8 Lil Wayne yawise I'm Not Human Being, yakurikiwe na Dekata wa kane yagurishijwe amakopi 1964 mu cyumweru kimwe. Aha twahita twibaza ngo abahanzi bacu mu Rwanda bahagaze bate mu muziki? Muri uwo muzingo harimo indirimbo nyinshi nka 640, 740 na How to Love na Shiwiri muri 2012. Lil Wayne yaciye agahigo ko kugurisha indirimbo nyinshi zakunzwe kuri Billboard Hot Chart, aho zari zisaga ku 109. Uyu munsi twibanze ku mizingo ye, ubutaha tuzavuga amateka ya Lil Wayne mbere yo mu muziki uko yinjiye. Turabashimiye. Papa Solution, Imana ibarinde. Okay.